Niba uramuka ufana ikipe, mumbabarire ndayivuze, niba ufana Rayon Sport, ugiye kujya wisiga amavuta ntagufate, ujye mu muhanda abantu bagire ngo urwaye ise. Mwabonye ikipe itsindwa ibitego bitatu itateye mu izamu, n'icyagiyemo kikaki? Ni abazungu abandi nita abazungu mushenzi ba bazungu. Buriya reka mbabwire, hari ikibazo kiri mu Rwanda ahangaha abantu batazi. Hari ikibazo cy'ikipe, sinyahura no kubivuga kugira ngo ururimi rwanjye rudacika ibisebe, ya yindi yambara ubururu n'umweru. Ibi ngibi ni ukuvuga ngo umupira uri kuri APR gusa, umupira ufitwe na APR mu Rwanda. Niyo mpamvu iriya recrutement ni nziza, ntabwo ari nk'aba bandi barakwirita mu gashyushya ngo bazanye bangi beri. Gusa mbere ya byose mbanje kwihanganisha abakunzi banjye, abakunzi ba ruhago n'abakunzi bose bankundaga cyangwa se banakundaga umuryango. Nagize ibyago, napfushije data uyu munsi. Urumva ko Muzee Gakumba mwenyewe original, ubu rero hasigaye photocopie, ari we jyewe n'abandi bamukomokaho. Nigeze kumva hari uwavuze ngo 11 ni abazungu, ndakeka ari ibeshya, ari kuvuga ngo 11 ni abarundi cyangwa se 11 ni abazunguzayi. Biragoye ko ikipe ya Kigali yashimaho, kuko ubonye ko ibibereye aha ngaha, AS Kigali ntabwo ko tuzayitsinda, ibintu byoroshye cyane rwose. Cyane cyane abo bafana bahereza amashyi perezida wabo, kuko iyo yiyangaje akaza mu irushanwa nk'iri ngiri, agahura n'ikipe ya APR ifite abakinnyi bameze uku nguku, shampiyona itaratangira, Super Coupe itaraza, navuga yuko yari gusebera muri iri rushanwa, ukabona ko bamwe mu bafana bayo babandi bakanda akanyenyeri kugira ngo ikipe ibaho ntabwo bari kuzagaruka. Barahumbye cyane abaje uyu munsi, bogeje amaso ko bagiye wenda kamwe kimwe. Uyu munsi bava n'inkera, inkera ni gutsinda, babizi intego ya APR, imikino yose twitabiriye no gutsinda. Ariko barabashinja kuko nubwo batsinzwe bitatu, ariko ngo nabo ngo babarushije kuza ari benshi. Ntabwo kugira ngo uyu munsi muze muri benshi. None se ugeze ubona twe twageze aha ngaha 32,000, urumva ko abantu bari bakeya, yabonaga hafi 12,000 gusa. None se abantu bakeya, twebwe turi mu bintu byacu. Ikipe ya Yanga yavanye Abatanzaniya iwabo hafi 10,000 byinjiye muri stade. Ndetse rero bagiye 25,000 ejo bari bingaze 15 baturushije, ntacyo bigeze baturusha aha ngaha mu ntugu. Twe twaje tuje kureba ikipe yacu, kandi abonye ko stade hafi 32,000 ni benshi, ni benshi kabisa. Yego Sarko, ku munsi wo kuwa kabiri ekipe ya APR iraza gukina na AS Kigali, nayo ni imwe mu ekipe meza ajya bagora by'umwihariko muri shampiyona. Ku giti cyawe, ko APR uyibona, urabona iri tayari ko iyo match nayo izayitsinda? Ndakubwiye ngo ikipe yo mu Rwanda yo ni ibindi bindi. Niba ubonye nsinzi ibitego biranga nkomeza, ubona match narushaga ikipe yo hanze, ikipe iwacu aha ngaha ni ukuyicaho nguruka cyane. AS Kigali ni ikipe nziza, ni ikipe Shema akora ibishobora kugira ngo ibe imeze neza, ariko ntabwo yagera ku ikipe ya APR. Ikipe ya APR ni ikipe ifite imbaraga, ni ikipe yubatse ahantu hakomeye. Nakubwira yuko ikinini twakoze, ubuyobozi bwacu bwakoze, ni ukugomana abakinnyi 11 batwaye igikombe cy'amahoro n'igikombe cya shampiyona, ahubwo bakongeramo izindi rema zingahe zo gufasha abakinnyi beza bari bahari. Rero nakubwira yuko ni ikipe ifite imbaraga, ni ikipe yubakitse guhera ku izamu kugera kuri attaque. Biragoye ko ikipe ya Kigali yashimaho, kuko ubonye ko ibibereye aha ngaha, AS Kigali ntabwo ko tuzayitsinda, ibintu byoroshye cyane rwose. Sarko, abafana bamwe ba APR baravuze ngo twahombye kuba ya kipe yaratinye kuza mu irushanwa, twari kuzayitsinda byinshi. We ku giti cyawe, urabona APR capable gutsinda Rayon Sport? Cyane cyane abo bafana bahereza amashyi perezida wabo, kuko iyo yiyangaje akaza mu irushanwa nk'iri ngiri, agahura n'ikipe ya APR ifite abakinnyi bameze uku nguku, shampiyona itaratangira, Super Coupe itaraza, navuga yuko yari gusebera muri iri rushanwa, ukabona ko bamwe mu bafana bayo babandi bakanda akanyenyeri kugira ngo ikipe ibaho ntabwo bari kuzagaruka, bari kuzajya gutangira shampiyona bararangije, ikipe barataye icyizere. Rero kuba atarajemo aha ngaha ngo ahure n'ikipe ya APR mu kubita nk'ibitego 8, ni igitekerezo cyiza yagize. Abahari ndakeka bari kureba match kuri televiziyo, na perezida ari kureba match kuri televiziyo, arabona ko ikipe ya APR ni ikipe, ni umuriro wo kotera kure, ni umuriro wo kotera kure n'ikipe ya APR. So nakubwira yuko rero twe nk'abafana ba APR turishimye. Nigeze kumva hari uwavuze ngo 11 ni abazungu, ndakeka ari ibeshya, ari kuvuga ngo 11 ni abarundi cyangwa se 11 ni abazunguzayi, kuko ejo twarababonye niyo kipe ya Yanga ikinye igice cya mbere ikintu isubira inyuma ibitego 2-1, ntiyigeze itera mu izamu n'ishoti na rimwe. Yavuga yuko rero 11 baribeshye cyane, bari kuvuga ngo 11 ni abazunguzayi aho kugira ngo bavuge ngo 11 ni abazungu. Asante sana, Sarko. Sawa, murakoze cyane. Murakoze cyane. Mbere ya byose navuga ko mumbajije ikibazo cyiza, ariko nk'uko nabibabwiye inshuro nyinshi, APR y'uyu mwaka ni APR itandukanye n'izindi kipe cyangwa se ni APR izindi mwari muzi. Gusa mbere ya byose mbanje kwihanganisha abakunzi banjye, abakunzi ba ruhago n'abakunzi bose bankundaga cyangwa se banakundaga umuryango. Nagize ibyago, napfushije data uyu munsi. Urumva ko Muzee Gakumba mwenyewe original, ubu rero hasigaye photocopie, ari we jyewe n'abandi bamukomokaho, ariko n'abanyarwanda benshi, kuko afite ibyo yakoze byiza. Buriya umuntu agiye igihe kigeze kandi afite icyo yakoze, yatanze umusanzu we, haba ku muryango we no kubaka igihugu, nta kibazo uba wishinja. Ubwo dukomeje kuri match, nagira ngo mvuge ngo mu by'ukuri. APR navuze ko ari APR itandukanye. Power Dynamos ni ikipe ikomeye, ni ikipe yatwaye Champions League, abantu benshi ngingo bari babizi. Ni ikipe ubu ngubu yigeze kugera finale ya Champions League, irongera isubiyeyo ubukurikira uwo mwaka iragitwara. Ubu ni ikipe ifite shampiyona ya Zambia. Zambia murabizi, muri aka karere umupira muri Zambia urahari. Ibi ni ibitandukanye rero na bya bindi bavuga ngo ni abazungu, abandi nita abazungu umushenzi ba bazungu. Buriya reka mbabwire, hari ikibazo kiri mu Rwanda ahangaha abantu batazi. Hari ikibazo cy'ikipe, sinyakunda no kubivuga kugira ngo ururimi rwanjye rudacika ibisebe, ya yindi yambara ubururu n'umweru rwose igiye kwica umupira wo mu Rwanda. Barabeshya ngo ni Banga Beri. Banga Beri ubundi bivuga amahaho. Njye ngo uwamuzanye aravuga ati: "Twe tujye kuzana amahaho." Mwabonye ejo bundi ibi ngibi, ni ukuvuga ngo umupira uri kuri APR gusa, umupira ufitwe na APR mu Rwanda. Niyo mpamvu mwese mwabibonye ibyo navuze, noneho birimo birigaragaza. Noneho kuva nanatangira kubwira abantu ngo nk'umukunzi mukuru w'abafana cyangwa se nk'umuntu uvugira abafana kugeza aka kanya, kuko ntibisobanuye ngo umwanya wa Jangwani ntabwo uhari, urahari, ariko kugeza ubu murabizi ko yahuye n'ibibazo, ariko ntabwo akazi gahagarara kubera yuko icya mbere ibikorwa byo kubaka ikipe birakomeje. Ubwo rero no muri urwo rwego rwo kuvuga cyangwa se kubwira abafana ikigendera imbere, mwabonye ko ikipe ya APR iratandukanye, n'uyu mwaka ni ibintu bivuze ikintu gikomeye. Iyi ni message ivuga ngo ni igitonyanga mu nyanja, ariko inyanja nyanyanja izagaragara igihe Pyramide izaba ijya hanze. Kandi narabibabwiye, n'ubu ndabivuga, iyi game tuzakina na Pyramide, hari imikino myinshi urabona, hari inkera y'abahizi, imikino yakomeje kugera dusoza tariki 24, hari CECAFA murabizi, ariko cyane cyane abantu ikibari mu mutwe ni ukuzabona APR yigaranzuye Pyramide, Pyramide ikajya ku ruhande. Abakinnyi barabirahiye, iyi mihigo irimo irakorwa. Twebwe ntabwo turi nka ba bandi batumira abantu ku munsi wabo. Mwabonye ikipe itsindwa ibitego bitatu itateye mu izamu n'icyagiyemo kikaki bagiye. Nagira ngo nanjye n'ubutumwa ku bakobwa, abana b'abakobwa bose beza bashaka kugira ngo bakomeze gusa neza, bagire uruhu rworoshye. Niba uramuka ufana ikipe, mumbabarire ndayivuze, niba ufana Rayon Sport, ugiye kujya wisiga amavuta ntagufate, ujye mu muhanda abantu bagire ngo urwaye ise. Ndakubwiza ukuri. Kubera iki? Kubera agahinda n'umubabaro yuko urafana ikipe idatsinda, urafana ikipe itagira ibikombe, urafana ikipe igutera agahinda. Ni ukuvuga ngo iyo ufite agahinda, icya mbere ukora ibyaha. Ni ukuvuga ngo ku isi urababara, no mu ijuru ntubona ijuru. Ubwo rero nta bundi buryo ushobora kwishima, fana gitinyiro mu mufana wa APR. Nawe byo kugenda ukisiga amavuta ukabona nagufata ukayoberwa icyo ari cyo, ubwo tayari bakajya bamenya ko ufana Rayon Sport. Uragenda mu muhanda bakagira ngo urwaye ise, bakabona urimo uravuvuka, ukamera nk'igitiritiri cyavuyeho ibigori. Ubwo ni igitiritiri wumye. Kubera iki? Kubera ko mu by'ukuri ntabwo ufite umunezero. Ushobora kugira uruhu rworoshye, ugasa neza, uri umukobwa mwiza, kuko umukobwa ateka iyo asa neza nibwo n'abagabo bamusuhuza. Kandi urabizi, buriya bimwe mu biranga cyangwa mu binezeza umukobwa no kubwirwa ati: "Wiriwe, waramutse," n'igitsina gitandukanye nawe. Ubwo ndavuga nka ba badman nkatwe. Ndashaka ko ugaruka reaction yawe kuri Sheikh Jibril Watara, ibitego bibiri ni rutahizamu ufata gute? Ni rutahizamu wabonye gute? Ya, urakoze cyane. Jibril Watara ni rutahizamu umaze kugaragaza yuko izamu azi icyo rivuze. Ubundi umwataka, nakunze kubivuga inshuro nyinshi, umwataka buriya umugabo nyamugabo ntutera inda. Ushobora kurongora inshuro nyinshi, ariko hakaza undi agatera inda, niwe bavuga ngo uriya niwe mugabo. Ni nawe ukubwira turiya mugore ati dufitanye, kuko umugore cyangwa se umukobwa ashobora guhura n'abagabo benshi, tuvuge bibaho, ariko buriya uwamubyayeho n'uvuga ati: "Njyewe uriya ni uwanjye." Rero akamaro k'umwataka ubundi ni ukunyeganyeza inshundura. Watara yamaze kuyimenya, reka dusabe Imana bikomeze kuriya. Ariko icyo namuvugaho ni uko hariya APR, mu Giswahili baravuga ngo imeramba karata dume, hariya iriya recrutement ni nziza, ntabwo ari nk'aba bandi barakwirita mu gashyushya ngo bazanye bangi beri. Super, kuwa kabiri ekipe ya APR irakina na AS Kigali, nayo ni imwe muri ekipe zikunda kuyigora. Abakunzi ba APR by'umwihariko muranashinjwa ko mu uyu munsi mwari bake muri stade, niyihe message babagenera? Abo bakoze cyane, ahubwo nagira ngo mbwire abakunzi ba APR, mu by'ukuri ibi bintu birababaje. Nababwiye yuko bananyumve n'aho bari hose, nababwiye yuko abakinnyi nta kintu tuzaba tubabaza twebwe tutabigaragariza, kandi abakinnyi barimo baratwigaragariza. Mboneyeho no kubabwira ngo ntibizongere kubaho, nimuhaguruke twuzuze stade. Ni ukuri iyi yarabahizi itubere nk'isomo. Uyu mukino ntabwo nk'ibyo uvuze wa munyamakurukazi we, ariko we witwa nde? Ako Silva seka neza arata, mwabibonye. Bahe message abafana, bahe message. Icyo Abafana ba APR icyo bagomba gukora kuri match batazikurikira. Match zikurikira rero, bagira ngo mbwire abafana ba APR ko bagombe bigaragaze, buzuze stade, bityo binagaragare neza ko abakinnyi tutazajya tuvuga ngo abakinnyi badutsinda, ariko natwe tutabereka iki uruhare rwacu cyangwa contribution yacu nk'abafana. Ndabasabye, ndizera ko n'abadatenguha aho twumvikane niho duhurira. Ubwo rero ndizera ko bitazongera, kandi ni nabwo tuzajya gukina indi mikino abakinnyi baba bafite morale babona. Bashyigikiwe ku buryo bushoboka kandi ku buryo nta mwanya mbese n'umwe umuntu abona ko muri stade basigaye uticaweho. Cyane. Ndagira ngo mubaze ikibazo gisa nk'icya nyuma. Abafana benshi ba APR kabisa bari kuvuga ati baragukeneye cyane. Ese Jangwani aramutse agarutse, waba ugihari cyangwa se? Urakoze cyane. Icya mbere, ngewe nakubwiye ko ntago na rimwe nigeze mvuga ngo ngewe natwaye umwanya wa Jangwani. Jangwani umwanya we uracyahari, ariko nanone mubyemere, nanone APR ni institution. APR ni iki? Ni institution. Institution iyo igize navuga iyo uburyo structure yayo cyangwa structure yayo ipanze, iyo hagize akantu cyangwa se ikintu gisa nka tuvuge amatafari niba ari 10, niyo rimwe ribaye nk'irisobamomo, byanga bikunda bagomba kuba ya matafari ahora yuzuye. Rero murabizi ko ubu aka kanya ndavuga ndi umuvugizi cyangwa se ndi umuvugizi, naranababwiye, ngomba kuba nkomeza kubwira abafana uko ikipe ihagaze, kandi murabizi ko mbishoboye. One, murabizi ko nari mfitanye cyangwa se mfitanye amasezerano n'ikipe bita Vision. Mu buryo bw'amategeko ndi umuvugizi wa Vision kuko mfite na contrat, ariko noneho ku buryo bw'umwihariko bwa sentiment ndi iki? Ndi umukunzi wa APR, ndi umukunzi mukuru w'abafana. One, ndazwi, ndi umusitari. Two, mfitanye amateka na APR, kuko ndibaza ko mwese uko muri aha ngaha nta muntu wenda urusha amateka ya APR, kuko mbabajije aha ngaha mwese nta muntu n'umwe ushobora kumpangira APR yigeze gutsinda wenda Petro Atletico de Rwanda yo muri Angola iyitsinda hano. Uwampangira batatu ndahita muha aka kanya, uwambwira batatu bakinagamo ndahita muha 20,000 aka kanya. N'abanyamakuru ndabibabwira. Aka kanya ndahita mbyohereza, niko nkora badman aka kanya. Navuze umunyamakuru upanga batatu babanjemo Petro Atletico de Rwanda yo muri Angola, ndahita muha 20 panga. Uwa mbere? Jimmy Gatete. Wabyishe, gendere, ikomereze, ikomereze, ikomereze. Twagiye njyewe. Uwo bita Ntaganda. Wabyishe, ikomereze, ntababwira ni ukuvuga ngo ikipe yari irimo mu izamu harimo Budara Ramazani, imbere hari Pompidou, ku ruhande hari Didier Bizimana. Urumva ni ukuvuga ngo ikipe ubwo rero murabyumva ko muri N'andi mateka bivuga ko ubwo rero ayo mateka yose mwavuze niyo yarahari, ariko yagendaga yubakira ku yandi yabanjije. Niyo mpamvu nta bakinnyi dufite bagomba kubakira ku mateka y'abakuru babo. Gusa icyo nagira ngo mbabwire, ubutumwa nagira ngo mbabwire ngo APR irakomeye, mwabibonye, kandi Abanyarwanda babyumve, twiteguye kugeza hirya Pyramide, kuko niyo match iri mu mitwe y'Abanyafurika, bakabona champion wa Afurika agaritswe na APR yo mu Rwanda. Murakoze.